Byanze bikunze nge ngomba kuba Inkotanyi, uko byamera kose nge ngomba kuba Inkotanyi. Inkotanyi. Iy'amarere. Inkotanyi. Igera ku rugerero. Inkotanyi. Isohoza ubutumwa. Inkotanyi. Iharanira ukuri. Fred Gisa Rwigema watangije urugamba rwo kubohora igihugu, icyampa nkamwibyarira nagororera Imana. Paul Kagame, Inkotanyi y'ukuri, mwunze murye, ntacyo nabona nabahemba, muzahembwe n'Imana. Ntacyo nabona nabahemba, muzahembwe n'Imana. Kuki nawe ubyara umwana ngamwite Gahini cyangwa ngamwite Hitireri, ariko ngakenera kwitwa Inkotanyi, n'ababyeyi ku bwinshi bakita abana babo Inkotanyi? Ese wibaza impamvu ukayibona? Umwiza arakundwa, urugo rwiza rwishakira inshuti. Basore b'Inkotanyi, mwaritanze rwose, muhari ubuzima bwanyu, murengera imbaga yaribangamiwe n'ingoma y'igitugu. Mwateye intera nk'iyo Yesu yateye. Yesu yaratwitangiye, Inkotanyi nazo zitangira Abanyarwanda. Nkotanyi, Nkotanyi, mwabohoye igihugu, reka mbaterere isari. Nkotanyi, Nkotanyi, mwahabaye intwari pe, reka mbaterere isare. Byanze bikunze nge ngomba kuba Inkotanyi, uko byamera kose nge ngomba kuba Inkotanyi. Inkotanyi. Iy'amarere. Inkotanyi. Igera ku rugerero. Inkotanyi. Isohoza ubutumwa. Inkotanyi. Iharanira ukuri. Kumbura kuba Inkotanyi, iryo joro sintora agatotsi, nkarara n'ipfunwe rwose. Nge ngomba kuba Inkotanyi, ndi Inkubito y'Icyeza, ndi nyamugenda mu b'imbere, ninjye Nkotanyi yogeye ku rugamba, soza nsinze, rurinda umutekano irya nino mu mpera zose z'isi. Baradukeneye kuva kuri njye, urubyaro rwanjye, abuzukuru n'abuzukuruza, ubuvivi bwanjye n'ubuvivure, nta n'umwe uvuyemo uyu rukumbi. Mu ngoma ibihumbi n'ibihumbi birenze imikumbi, mbaraze kuba Inkotanyi. Nkotanyi, Nkotanyi, mwabohoye igihugu, reka mbaterere isari. Nkotanyi, Nkotanyi, mwahabaye intwari pe, reka mbaterere isari. Byanze bikunze nge ngomba kuba Inkotanyi, uko byamera kose nge ngomba kuba Inkotanyi. Inkotanyi. Iy'amarere. Inkotanyi. Igera ku rugerero. Inkotanyi. Isohoza ubutumwa. Inkotanyi. Iharanira ukuri. Nari nicaye narataye ishuri, abari bashiki banjye bari mu buraya, bashakira imburagihe, batagira kirengera ngo biteze imbere. Abagore bavuzwa amahiri, nta jambo bagira ngo biteze imbere. FPR Inkotanyi itwakiriza itara, buri wese mu rwego arimo aramurikirwa, abona igisubizo cy'ibibazo afite. Turabahanga, turahanga, tugahanga, tugahanga muri amahanga kubw'Inkotanyi. Ni kuki ntakwerura ngo mvuge nivuye inyuma, bwira amahanga yose ibigwi by'Inkotanyi? Umutekano ni wose, ivangura ntaryo, twunze ubumwe mama, turi Abanyarwanda. Nkotanyi, Nkotanyi, mwabohoye igihugu, reka mbaterere isari. Nkotanyi, Nkotanyi, mwahabaye intwari pe, reka mbaterere isari. Byanze bikunze nge ngomba kuba Inkotanyi. Uko byamera kose nge ngomba kuba Inkotanyi. Inkotanyi. Iy'amarere. Inkotanyi. Igera ku rugerero. Inkotanyi. Isohoza ubutumwa. Inkotanyi. Iharanira ukuri. Rwandan citizen. FPR oye. African people. FPR oye. All over the world. FPR oye. Inkotanyi. Inkotanyi. FPR oye. Inkotanyi. Inkotanyi. FPR oye. Inkotanyi. Inkotanyi. FPR oye. Inkotanyi. Inkotanyi. FPR.